ibihe byiza kuri uwo muntu wakoze subscribe kuri Kasuku Media TV wino wa muhungu w'abanyarwanda Jay Squeeze wa mipanga icyogere mu nkuba ngira ngo murabizi kuri uyu munsi nibwo hari hateganyijwe kuba hakorwa igitaramo cy'uwitwa Bruce Melodie yise 10 years of Bruce Melodie ngira ngo abantu benshi cyane ni igitaramo bari bitezeho udukoryo twinshi ndetse abantu benshi aho nari nibereye mu gikaraha bambwiraga bati Jay Squeeze wa mipango niwe muntu dutegereje kuza kutubwira ibyabereye muri Kigali Arena dore ko ari naho nari nibereye amaso kuyandi imbona nkubone nange nirebera abahanzi nyarwanda uburyo barimo baratamba ndetse abandi banasusurutsa abanyarwanda byari byiza ndetse byari ibyishimo kubona umwana w'umukobwa nka Alyn Sano azagaragara mu isura ya Beyonce ndetse akagerageza kuba yasusurutsa abafana witwa Muneza Christopher umwe mu kunda kwiririmbira injyana y'urukundo nawe rwose yarahari ndetse yanasusurikije abafana ndetse ibintu byanagenze neza cyane wavuga ko Christopher rwose yasurikije abafana nago yababeshya abantu baruruhuri baruruvunga nzoka nta nuwapfa kumenya ko corona rwose yigeze naboneka hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ku buryo wavuga ngo kuryo avuga ngo byari icyo gihe cyo kuba abantu baza bisanzuye batambaye na maske ngira ngo murabubona bita Mike Kayihura nawe yari yahasesekaye abana b'abakobwa binjiriye ubuntu nabo urababona ko bari babyitabiriye ikirori cyari sabo rwose cyari munange ariko icyo nari ngendereye kuba nababwira mw'abantu mwe ibintu nubwo byari byiza cyane bajya bavuga ngo ntabyera ngo de uretse wenda yuko Bruce Melodie ashobora kuba yinjije bitewe nuko wenda hari udukontract runaka k'abantu bazanye amabanderore ndetse n'abandi bakeya bashobora kuba barishyuye ariko uwitwa Bruce Melodie ukuri nyako ngiye kuvuga warakuze cyane ndetse n'ahantu ari ubu ngubu arimo aribaza impamvu ashobora kuba yateguye igitaramo nka kuri akagishyira muri arena saringana kuri ishobora kuba yakwerekana numbers iyo mvuga namba abafite calculatrice muhita mujya hafi aho ngaho mukagenda mukajya kureba umubare w'abashobora kuba bajya muri Kigali Arena ugahita ufata uwo mubare nimba Kigali Arena ijyamo abantu 3000 ugahita ufata uwo mubare ukawugabanya kabiri 50% byabo leta yemerera abantu kuba bakwitabira ugahita ubona umubare w'1500 nyuma yaho ugahita ufata amatike Bruce Melodie ashobora kuba yakoze angana n'uwo mubare icyo gihe uraza kuza kumenya niba koko witwa Bruce Melodie yaje kwinjira abangaba mubona bambaye iby'imituku ntimugire wenda ngo n'abantu basanzwe bishyuye abangaba ni abamotari binjiriye ubuntu hinjijwe abamotari 1000 bahabwa cyakora amajire ya Airtel kugira ngo babashe kuza kwinjira sari kubite bigaragare yuko uwitwa Bruce Melodie ikirori cyari sho ngira ngo murabiza abamotari akarindi kabo n'uburyo basanzwe bakora show bamotari rero byabaye ngombwa ko baza kuza kwinjiza kugira ngo abanyarwanda muri rusange bahumwe amaso babereke ko ikirori cyari show ariko nyirubwite uko mbibabwira nyirubwite we aharyamye azi ukuri kwa nyako kw'ibi bintu bivuze ngo bantu mutegura amashow mujye mubanza mutegereze murebe uko publique imeze ese publique imeze gute ejo hairutse habaye ikirori cya adekunle none ugiye kujya gutegura show ese abantu koko bafite amafaranga yo kuza kwitabira show ngira ngo ni ugwenda ugenda uyireba twagerageje kuba twafotora amafoto yahagaragara abantu ariko hatagaragara abantu naho ni henshi bamwita icyogere mu nkuba Bruce Melodie nawe yagaragaye kuri stage ndetse we sinanamuvugaho byinshi kuko muramuzi stage rwose waratwika sibyo wenda ngambiriye kongera kuba nasubiramo cyangwa se ngomba kubwira ngo Bruce Melodie ngo byagenze gutya ngo na gutya Bruce Melodie we kuri stage aratwika murabizi ndetse ibijyanye no gucuranga live rwose ni ibintu bye abangaba bita symphony band bagaragaye nabo mu myenda ya Squid Game nibwo baje kuri stage rwose
bibarangura babyina byina bagira gute, ariko nabo kuba twavuga ngo batwitse byari ibyo nyine, retse ko bitari bikabije cyane. Nakubwiye ngo reba hagana hakurya, urebe mu ntebe ziri hakurya, twagerageje gufotora hari abantu, hatari abantu nitwabafotoreye. Uwitwa Niyo Bosco niwe twavuga ngo l'homme du jour kuri uyu munsi, kuko niwe muntu wabasha kuririmba abantu bose bagasara bagahaguruka bakaririmbana nawe, ndetse ngira ngo aba bantu bona aha ngaha bari barimo bararirimba indirimbo ya Niyo Bosco. Uwitwa Riderman Riderzo cyangwa se Rusake Musema kweli nawe yaje kuri stage, biba ngombwa karirimba indirimbo za kera iz'ubu rwose bwo Abanyarwanda muri rusange, Abanyarwanda n'Abanyarwanda kazi, nta n'umuntu n'umwe ushobora kuba azizi. Byamusabye ngombwa ko aririmba indirimbo za kera zirimo za rutenderi, zirimo za inkoni, yaririmbye indirimbo za kera kugira ngo nyine abantu babashe kuba bagususuruka. Yaririmbye izubita za horo, indirimbo yanasusurukije abantu benshi. Nakubwiye ngo reba kuri no foto. Wowe ucungane n'izi foto ndimo ndagenda mpostinga kubw'umutekano wanjye, ejo n'ejo bundi batazambwira ngo jayizwi za mipango uvuga byinshi, bakagira n'ibyo bavuga, bakagira n'ibyo bavuga cyangwa se ibyo batangamo raporo. Niyo mpamvu nkubwiye ngo rwose ugerageze kureba ibyo nguhaye, ariko ibyo ukuri kwa nyako Bruce Melodie arakuzi, ndetse n'abamuteguriye show barakuzi. Uyu ni wa mwana w'umukobwa bita Alyn Sano, uyu ni Christopher nkuko nababwiye, umwe mu basusurukije abantu ubwo yaturirimbiraga Demi Kasami Amor n'ibiki byose. Christopher rwose ibintu byari byiza cyane, ndetse yari yanambaye uburyo burebo ko ari uburyo bwiza tutaherukaga kubona abasore b'i Kigali bambaye, dore ko bose basigiye barashyize amadrede bagasuka inweri. Ngira ngo nabikubwiye, rebe kuri no foto, urebe hakurya hariya, hakurya hariya hegeranye n'uramwobo, uraza kuza kumenya ukuri kw'ibyo ndimo ndakubwira, maze nawe ufate ibintu utayisinga handi hano. Ikirori muri sange cyari cyiza, buri muhanzi wese yaririmbye neza, ndetse uwitwa Karigombe nawe umuraperi wize no kunyundo nkuko abyivugira ngo niwe muraperi wenyine wize umuziki, akaba nawe yari ahari rwose yasusurukije abantu, ibintu byari byiza. Umuntu ntago yabura kuvuga ko rwose uwitwa Karigombe ibintu nabwo yabikoze neza. Ngira ngo urabona Karigombe ku nyambaro yari yambaye, uko yari yambaye nuku nuku, ndetse akaba nawe yagerageje gususurutsa abana b'Abanyarwanda. Ariko nakubwiye ngo star du jour yari uwitwa Niyo Bosco, ndetse uwavuga ko yamuha igikombe ntago yabakosheje cyane. Aba ngaba ni Squirrel Game yo mu Rwanda cyangwa se Symphony Band, nibo baje bagaragara muri iyi ngaragaro. Ndetse ibyo kuba abantu wenda bafotora abantu ba streaming live ntago byari byemewe, nanjye nyiri kubabwira aha ngaha bari bambujije ngo sinze kuza gu streaming live cyangwa se sinze kuza kwerekana ikirori uko kirimo kiragenda. N'ubu ngubu n'ibi byose mbikoze kubwo gukunda Abanyarwanda, kugira ngo mbereke uko ibintu byari bimeze, ndetse n'uburyo show yose yari imeze muri rusange. Ndagira ngo nkubwire ko abitwa abasekirite bari uruvunga nzoka, ubwinshi bw'abasekirite ubwabwo wagiraga ngo ikirori kiraza kuzamo abantu bagera muri miliyoni. Ngira ngo abo bose nabitabiriye icyo kirori ndetse